niwumva ibi urikanga cyangwa se ubabare. Bagiye bavuga ngo nta muntu unyurama nk'umusozi cyangwa se ngarame nk'ibuye. Yewe uramutse uramye nk'umusozi cyangwa ukarama nk'ibuye, nawe waba byanditse mu mateka. Nubwo mutubona tugenda ariko tuba twarashiriyemo imbere. Yewe iyo tugaragara imbere ya kamera duseka twishimye, ariko biba mu mitima yacu cyangwa indwara tuba turi kugenda nazo muba muzi. Niyo mpamvu mujya mutuvuga gake. Hari uko ushobora kuvuga umuntu wakumva mu gitondo bitewe n'uburyo yamuvuze nabi, ukumva yahise aca isheni ariko gupfa. Uyu mukobwa ngo ni Vava, nubwo atagaragara no muri screen, ariko niho tugiye guheraho kuko ararembye cyane, ameze nabi. Yewe benshi mu mukunda mwagiye mubona mu binyamakuru bitandukanye bamupositinga avuga ari amagambo. Gusa icyambabaje ni uko bamwe mu banzi be bavuze ngo nibyo bari gukora, ngo ni prank. Ndabizi abanzi mubaho kandi mukaba muriho muri na benshi cyane. Yewe mujye mwirinda yuko mwavuga umuntu ari mu bihe nka biriya bikomeye cyane. Yewe aho kugira utuko umuntu cyangwa umuvuga amagambo babi nkariya bagiye bamwandikaho, wamuvuga ari muzima ngo arimo arigirishwa. Mana yanjye, uyu mukobwa ngo ni Vava wakunzwe ku izina rya Imbogo. Yewe dore ifarashi dore ihene. Uyu mukobwa akunda gusenga, nubwo akunda kuvuga amagambo mabi kuri social media, ntabwo ari ibintu bye. Gusa biriya ni agatwiko kugira ngo yibereho. Ngiye kukubwira amwe mu magambo Vava yaje gutangaza abwira abakunzi be ndetse n'abamwanga cyane. Narakubwira amwe mu magambo Vava yatangaje ababaye cyane n'agahinda kenshi. Joyeze akaba yagize ikintu abivugaho. Ushobora kwibaza ngo ko bari bamaze iminsi bazirana bavugana runabi, yishimye, yababaye, ba hafi. Ndetse wibuke gukora subscribe, wibuke no gukanda ku nzogera. Tugiye kukugezaho iyi nkuru banyitabire hanze kabiri. Bajya bavuga ngo nta bisambo bibiri mu nkono. Yewe ntambwe ebyiri mu ntebe, nk'uko ntambwe ebyiri zirarana. Burya haba hari umwuko, hakabaho isafuriya, hakabaho isahane, hakabaho n'ikiyiko. Ibyo byose iyo bibonetse ibintu biba biri mu buryo no gufasha ibintu byose ukabirunda mu gitebo kimwe, ariko bifite amoko atandukanye. Yewe nta sura wabona, ariko ufashe ibintu bigera muri bibiri ndetse bifite amasura meza ukabyegeranya wabona furuni. Icyo nshatse kuvuga ngo yewe ntabwo bafata abantu babiri bazamutse mu rwego rumwe ndetse bazamuwe n'abandi bantu kandi bitabagoye ngo bashire mu cyumba kimwe ngo babane, cyangwa se babwire tumumara amasaha 3 muri kumwe kandi ubizi bifu baba bafitanye. Hashobora kumwe akaba yasohoka ari akarambo. Ngiye kuvuga ku bantu batatu hano. Joyeze n'uwo bita Vava. Uribaza ngo bihuriye he cyangwa ngo nabihuzanye? Benshi bakomeza kwibaza uburyo muri ibi bintu. Yewe nawe ufite impano uzagerageze, kuko nanjye njya kubigerageza ntacyo nigezemo imana. Yewe nta ruswa nigeze nyiha, naje kwisanga mfite ijwi ryiza nk'iri ngiri uri kumva. Yewe njya kumva buri kimwe cyose kije mu bwonko bishira ku murongo, ndabitegura ubundi bibagezaho. Benshi bibaza uburyo muri ibi bintu. Ndakurarikiye, ngiye kugufasha. Niba wifuza ko nawe wakora entertainment nk'iyanjye kandi bakagukunda, ugiye kujya kuri WhatsApp ubundi unyandikire kuri nomero ugiye gushaka muri screen, ubundi mbaze icyo ushaka, mubaze imana ufite, utoremo ebyiri zigezweho. Niba ufite YouTube channel, TikTok n'andi hantu warayikinga video zawe, ba hafi bana nanjye usuzanye n'iyi video, ndaguha nomero ubundi unyandikire ubundi ngufashe. Abakobwa kuri batatu ni abantu ndetse basa nkaho bakundana ariko rwihishwa. Ushobora kwibaza ngo Always yaje mate muri abakobwa batatu. Always yashatse kumurika aba bakobwa uko ari babiri, Vava na Joyeze, abashira hamwe ndetse abakoremo ikintu gikomeye cyane.
abakorera indirimbo byaje kwanga kuko Joyce n'ubwo yazirana na Vava barabyanze. Ese ibi mwari mubizi? Icara wige. Ndakubwiza ukuri, urwanga ruva hasi rukagera hejuru. Kubona mugenzi wawe arwaye uhita uvuga ati umwanya we ndagusimbuye. Ni nko gufata abakinnyi ukabashyira mu kibuga, umara kubashyira mu kibuga yewe buriya hari umukinnyi ubanzamo uriho umusimbura ari ku ntebe kuri benshi, yewe wakugaraga hari abamufitiye aba yifuza ko yavunika maze amusimbure. Ni nako rero muri social media zacu biba bimeze. Ndabizi hari benshi banyibazaho baba bumva ijwi ryanjye ryagorama cyane nkajya muri ibyo mvuga. Amagambo ndafite kuko Imana yarayamaye, gusa ntawe nibasiye. Yewe reka dukomeze. Gusa uwo bita Vava muri iyi minsi ameze nabi. Nababwiye ko arwaye cyane kandi anarembye. Gusa muri umuntu we wasigaye ari uwo bita Joyce muri social media, akaba nawe afite ibyago bikomeye cyane. Murabizi kuri social media aba bantu iyo bahabuze tuba twumva twahungabanye, tugira ikibazo cyo mu bwonko kuko barasetsa, bavuga ibintu bitandukanye kandi n'abantu bashimishije. Niba batagushimisha ngo nawe ufite ikibazo. Vava tubaza uko yafashwe. Twaje kwibona gutya nkigera kuri social media, ifungura internet zanjye mba niguriye, njya kubona umwana w'umukobwa bamufata ikiganiro avuga ubuzima bwe, yawe ari gusaba imbabazi abo yagiriye nabi bose, n'abo yatutse n'ibindi byose. Gusa Imana imufasha akire. Yewe ese Joyce we tumuvuge hirya, mwaba muzi amakuru ye ba hafi. Niba uzi ko uri mushya kuri ino YouTube channel yanjye, making sure niba wakanze subscribe, making sure niba warakanze kunzogera, usanga inzogera utarayikanze uhita uyikanda kugira ngo buri munsi ujye wumva ubusobanuro ntanga. Yewe mu magambo 10 navuga ntabwo waburamo ijambo rimwe yaguhindura ubuzima, kuko nubwo dupinga ariko twakudiye dupinga bene wacu. Ese niwemera umunyamahanga atavuga ururimi rumwe nk'urwawe uzamukurahe? Azagufasha iki? Ariko nkanjye uramutse umpunzi ugakora subscribe, ugakanda iyo nzogera, ukajya ukurikirana, ukarayikinga ibintu byanjye, zibura ushobora no kumfasha aba nazamuka, namara kugera hejuru nanjye ngakuzamura, kuko nanjye nkiri hasi sinakuzamura. Nakugira inama ako itatuma uzamuka. Yewe reka dukomeze. Niba munkunda nanjye ndabakunda, ariko sinakwibwiriza yuko uyu mwana w'umukobwa muri Joyce yaba akunda Vava akaba atarajya kumusura aho arwariye. Yewe iyi bifu yatangiye ryari? Ese igize he? Ibyo nibyo tugiye kuganira mu kanya gato dusigaranye, kuko uyu munsi ndabakubita iminota 8 irengaho gatoya n'inkabya 9, kuko ndumva nameze neza, ndumva ndi kuzungera bitewe n'ukuntu bakunda cyane. Nanze kurara n'abahaye video, nanze kubarana n'abahaye ikiganiro bitewe n'ukuntu bakunda cyane, ariko ndabizi muba muntegereje. Niyo mpamvu niyemeje nanjye njye mba hafi yanyu, ubundi bakubita imirongo, ubabara babare, wishima yishime, nabo ushimwe na bose, kuko bose nibakunezeza uko wumva. Naho dusoreje naho utaha mu gitondo saa 2 saa 1 witege show, ndetse utego n'ikiganiro ndi bunyuzeho gikomeye cyane, ndetse gikubiyemo ibintu byose. Nanze kwirambura byose bitewe n'uko numva nameze neza mbisemyeho, ariko ku muntu uri burangize ino video cyangwa ino nkuru, nitega ko mu gitondo turi buhure mu nkuru nonosoye irimo byose. Joyce always Vava uburwayi bwe bwakomotse he? Kubera ko Joyce atarajya gusura Vava kandi ari ishumi bahuje umwuga, byose turabirebera hamwe. Wari uri kumwe na biri hanze kabiri. Imana ikumwe n'umugisha. Nomero yanjye njya kwishyira muri screen, ukenera ikintu cyumbaza unyandikire undi mwakire. Iwacu ntabwo baruga kandi kuroga ni ingeso. Bye. Umukoro bamwiza ndabakunda cyane.